Muraho neza mwese, twongeye kubaha ikaze nanone kuri ya channel yacu ya Learning Life Show. Uyu munsi rero twifuje kurebera hamwe uburyo twateka umuceri uvanze n'imboga, uvanze n'amagi, uryoshye cyane. Mu gutangira rero tugiye kwifashisha ibi ngibi bikurikira. Turakoresha twebwe twapanze gukoresha igitunguru cy'umweru cya poireau kiriho n'amababi yacyo y'icyatsi. Turakoresha kandi agapavuro k'umuhondo n'agapavuro k'umutuku. Turakoresha kandi agatangawize, turakoresha kandi agatungurusumu, turakoresha umuceri twabanje kuwuteka, twakoresheje umuceri wa basmati kubera ko ari wo udufasha neza kwivangura neza. Ushobora gukoresha basmati cyangwa ugakoresha Thailand cyangwa ugakoresha undi muceri wose waba ufite bitewe n'umuceri ufite mu rugo. Turakoresha kandi amashaza n'imiteja, twe twabanje kuyatogosa. Turakoresha amagi, twabanje kuyamena, turakoresha amagi abiri. Turakoresha umunyu kandi dukoreshe black pepper, dukoreshe soya sauce. Aba udafite soya sauce kandi ntabwo wayikoresha. Mbese muri ibi birungo dufite byaterwa n'ibyo ufite n'ibyo wakoresha. Turakoresha kandi n'amavuta y'ubuto. Mu gutangira rero, reka tujye kubereka uko tujye kubikora. Mu gutangira rero twafashe ipanu dushyiraho utuvuta duke, tugiye gushyiraho ya magi. Amagi nanze kuyavangavanga kugira ngo umweru uze kudukwaho n'umuhondo uze ukwaho. Noneho ndangiza mbivange. Mbivangire ku ipanu bigaragara neza mu muceri. Tuzemo rero udutunguru dukeya twa tundi tw'icyatsi kugira ngo natwo ntuvange kuri twa tubabi twa mapolo kugira ngo ntuvange natwo twiganze muri aya magi tugiremo akakabara. Twibuke ko aya magi turi buyavange n'umuceri, nayo niyo mpamvu mbanje kuyateka y'ukwayo nk'umuceri wari utetse n'amashaza n'imiteja, icyo mpita nkora hano guteka bya bitunguru ubundi byose nkavangira hamwe. Amagi yacu rero murayabona yahiye, icyo ngiye gukora noneho ni ukuyakuraho nkatangira noneho guteka bya birungo bindi bikiri bibisi bidatetse. Ngiye kuyarura. Maze kuwadura rero nashyize utundi tuvuta duke ku ipano ngiye gutekesha bya birungo, bikavanzemo bya bitunguru. Nimara gushyiramo bya bitunguru rero ndashyiramo na ka gatangawize, nindangiza nshyiremo na ka gatungurusumu, ubundi mbivange. Nyuma rero ndahita noneho nshyiramo na za pavuro z'umutuku n'iz'umuhondo, ndangiza kandi nshyiremo na bya bitunguru na bya bibabi by'icyatsi byo hejuru bya poireau byose, ubundi mbivangire hamwe. Murabona ko utubara duhita dusa neza, tuba dusa neza rero no mu muceri. Bivuze rero ko nawe wakoresha ibi birungo nakoresheje, nawe wakoresha ibyo ufite ushatse, ufite na karoti wakoresha cyangwa kibindi. Ndakomeza mbivange rero, nimbona bimaze gushya ndahita nshyiramo na ya miteja na karoti na ya miteja n'amashaza. Muribuka ko byo bitetse biratogosheje, ntabwo biri butogore, mpita nshyiramo gusa mu vanga. Ibirungo byacu bimaze gushya rero, noneho ngiye gushyiramo ya miteja ndetse n'amashaza, ubundi mbivangire hamwe. Ubaye ufite na karoti rero wazishyiramo nazo zisa neza, cyangwa ufite n'izindi mboga wifuza gutekana n'umuceri wawe nizo wazishyiramo. Thank you.
tumaze kuvanga rero noneho icyo ngiye gukora ni ugushyiramo umunyu. Umunyu rero maze kuwushyiramo ndashyiramo na ka black pepper ubundi nshyire mu kanwa. Imboga zacu rero zahiye, icyo ngiye gukora noneho ni ugushyiramo na wa muceri. Maze kuwushyiramo ndavanga ndavanga na za mboga, maze gushyiramo wa muceri rero ndashyiramo na ka soya sosi kugira ngo kijyemo gakeya kugira ngo gahindure ibara ndetse karanawuryoshya kuryoha kurushaho. Ariko ubaye udafite soya sosi twibuke ko ntabwo ari ngombwa kuyikoresha, wayikoresha igihe uyifite cyangwa se ubaye uyikunze cyangwa se ufite ikindi kirungo ushaka guhindurisha ibara nicyo washyiramo. Ndahindura, murabona ko ibara ry'umuceri riri kugenda rihinduka kandi ntabwo twakoresheje ibintu byinshi bigoranye, aho uri hose wabibona. Tumaze kubivanga rero mu mico tugiye gukora ni gushyiramo ya magi. Ya magi twabanje guteka mbere nayo noneho tuvange. Murabibona umuceri wacu wahiye, wahiye. Icyo tugiye gukora noneho no kuwarura tukumva n'ukomeye. Tumaze kuwushyira ku isahani rero murabibona ko usa neza, murabibona rwose ko ari umuceri uryoheye amaso ndetse uteye na peti. Murakoze cyane rero, mwibuke gukora subscribe niba mutarayikora, niba ari ubwa mbere muje kuri channel mukore na like, mujye muduha na commentary mutubwire niba ibyo twakoze ari byiza cyangwa se niba namwe hari ubundi buryo mujya mubikoramo. Uku niko bakora umuceri urimo amagi n'imboga bitewe n'ibyo ufite. Murakoze cyane.